ndagira ngo rero mwese abageze hano twese tube nk'imbuto ubutumwa n'icyo dutahana ku mutima tuzagisangiza abandi n'ugusaba kumusobanura ngo ariko ndi umunyarwanda kuki nahagarara nkavuga ngo ndi umunyarwanda ubundi se harumakanyije ko nari umunyarwanda kuki tugomba guhagarara tukabisubiramo abahanzi bakabiririmbamo indirimbo tugahaguruka tukabibyina nuko ubunyarwanda tuvuga navuga ngo buraharanirwa kuba tubufitiye umunsi tutabuharaniye ngo tubumbatire tubwimakaze tubukomereho nta cyaduha icyemezo cy'uko tudashobora kuzagenda kera mu mateka bugatakara kuko twarabuhoranye mwabyumvise twarabuhoranye imyaka irenga igihumbi mu Rwanda n'ijambo genocide ntabwo ari ikinyarwanda ariko igihe cyarageze haza abakidobye bagira bakurikira bagira batega amatwi bagira izo nyigisho zigira